Mă voi ali la asta. Vamos ya en América. Oh, my days. La que te voy a ali la asta. Vamos en Guyero Sorodo. Ay, ay, ay. Begui sa hanir ya na. Ay, ay, ay. Will you keep quiet? Jemeni nimo bigeza ushaka ndashe tuvugana kandi mugire vavana vuba mwihuse dore imvura imeze nabe ta ikirere cyarahindutse gisiga kimanura imvura kubwishye kandi mugire uwo muzamu atarengaho ngaho ndagira hajya ndaje kuza kumureba muhe n'udufaranga nari mufite bite ko hagaza ushaka Nindi mbona ndashaka amafaranga. Yo gukora iki? Yo kujya kuryoshya n'urundi rungano rwanje. Hanyuma njaba ari njye ugwa amafaranga yo kuryoshya. Cyane. Ayo ngayo nayo nago. Mu Rwanda yaciye umugani ngo uvura umuntu ijisho akarigukanurira. Je jisho vuga wavuye. Ongera ugice ariko umure hindura. Ariko se uvugishije ukuri na amafaranga uma. Ariko nguha iki? Murahurusa ko wa mwana. Okay, urajuye ibyo ndi bugukore. Urankora iki se? Ndamusubizaje. Inde? Mushiki wanje. Mujyanira iki se yabaye? Kubera kuwanze kungurira ndakugurira se ndi kugucuki ariko iyo naza kugwa mushiki wanje hari undi muntu uzakwemera iyo niyo mpamvu ituma ugomba kungurira ugure kwitwaza mushiki wawe kugira ngo umugurire yego nyine genda umufate umusubize kandi ugure ngo nabwo nabikora urumva hari undi mukobwa wakwemera nako gapara ariko ubundi iki cyana kigira ubwenge niko shaka ubundi barakunerereje kubera iki ubundi nkawe umara icya mari kubera mushiki wanje mu buhe buryo Ugira shungira mushiki wanje umutekano byo utazamuhungabanya. Ngaho genda umwaka yonga y'urukonyaka na boss wa urinde. Oya singa boss ahubwo murinda mushiki wanje. Genda nyine uyake mushiki wawe ubundi je wera yanyaka dupfanike. Uri umugabo wa mushiki wanje. Rero ukwiriye kuyaka n'umugabo wa mama wawe. Je wera ambaza amafaranga je nara kubyaza. Ayo ndi kukubaza nuko nakugiriye imu. Zimuvuga wangiriye nizi kuba waramaye mushiki wawe. Yego nyine. Umva nkubwire. Mbare kabiri. Habiki. Wino mushiki wawe mwamviriye mu rugo. Nange bare kabiri. Habiki unyishura amafaranga yose yishura waryamanye na mushiki wanje. Replay. Yaze play. Ireye replay. Ubwo sugo bya bihwanye n'amafaranga ga. None se utarabana na mushiki wanje indaya yagucaga ngahe kuki? None ubwo nawe umuhinduye indaya. Oya njye simbivuze ni ukuri kunshyushya mu mutwe. Hasanzwe hashyushye. Ariko umuntu arifataga kwa mushiki we mwiza ukararo meze neza ufumba akagufumbata mu rugo ruhara rugashyuha. Wahise kuva ubona amafaranga uri bumeye kujya gusindira. Wafushye. Wagiye ukamubwira nawe akagupfumbata. Afumba sate se kandi ari mushiki wanjye. Wowe sinyishyize ute kandi ari umugore wanjye ni inzu ndi gukodesha. Uva muze ndumva utangiye kumbangamira. Ariko nibyo nawe ni ndubangamye. Ubundi uba muri uru rugo nkana. Njye nabikubwiye impamvu mba hano sinzi nimba wabyibagiwe. Uva rero iyo mpamvu ituma uba hano. Nta gaciro nyihaye mvira mu rugo ugende. Ah ko nimva hano muri uru rugo na mushiki wanjye ari bugendera. Ahubwo se wagize ngo ugende nakishima hasigaye. Mwese musohoke mugende. Ibyo ni wowe ubivuze. Nabivuga se ahubwo iri joro muri ubwo arare hano. Ubu se mushiki wanjye arajyaje. Jya kumushakira abagabo bamukwiriye. Ubu se urabona ninde wamwemera hano mumaze mitoto. Ibyo birabareba n'ibindi. Ariko ufashe umuntu umugize ingoroje wahize ngo nimujyane. Urumva njye nagusiga amahoro. Icyo ushaka cyose ugikore ariko umumvira. Njye nashatse umugore ngo tubane mu mahoro. Ntabwo namushatse mu mutugane na musaza we uhurunya ku musoro. Ubu se twagiye twarabaye ingoroje. Ariko koko ninjye watumye uva ikigoryi. Ugakora kugira ngo ubibone. Ubu se urumva gukora nabibasha. Ubu rero noneho nubwo ukwiriye kujya. Ubu se nabahone. Aca umugani mu Kinyarwanda ngo udakora ntakajya. Ubwo rero ntiwabura kubaho kubera udakora. Hanyuma se hari umuntu waba hatarya nk'uko nta n'uwo waba hadakora. None se kuki ngewe mbayeho nakora? None se kuba ungana ucyo ukaba utamikwa nk'icyana cy'inyoni urumva nta soni ufite. Ariko se Beaufrey tuvugishije ukuri nta n'ubwo uri bumeho na make. Ah reka nze mwereke. Ugiye gukora iki se Beaufrey? Ngiye guhamagara mushiki wawe mubwire yuko iri joro atarugara aranga ndetse nawe mukajyana. Ngiye ngo nta handi hantu dufite ho kujya kubera icyo ufite umutima mubi. Ya? Ko nakubwiye ko nta handi hantu dufite ho kujya kubera icyo ufite umutima mubi. Ubwo rero mba mwemeye kuba aha ngaha. Ubwo ugiye gufata risiki yuko uzaza ukora ndetse tugafatanya no kwishyura inzu. Kandi mwishyura inzu? Cyane da, simbona turi abagabo babiri mu nzima. Umugabo arangwa no kuba afite umugore. None se njye urabona afite umugore?
Jirewe sa umugore nuzi. Hanyuma mushiki wanjye se umugore wawe. Ndekuriya nawe ni indaya muzindi. Kubera iki? None nimba nijyamana ya n'umugore amajoro yose nkandi kwishyizwa ubwo sindaye. Rwose bofre n'ukuri mbabarira nahubutse rika rukunushwa mu mutwe ukavuga n'ibitari ngombwa. Sinzongere rero kubona umagaze je umuningo w'amafaranga yo kujya kunywera. Nuso amafaranga yo kunywera none nzayakura. Zaje gukora nk'abandi uzigure. Hari yapfa ni abatanga akazi k'ikiyede. De umuntu azagira kukugaburira agire kukucumbikira uje aho ujyama agire kugwisabune yo kufura nurangiza uze no kumwaza amafaranga yo kunywe bega icyo nicyo bavuga ngo kugira bofure mwiza wawe agomba kukumenyera gukira kitu cyose ubwo se icyo utumva niki urumva nawe rero uzamenyera kuva hasi kugeza hejuru umva nkubwire ivi imbere wowe n'umuryango wa muzanga yatwicwa n'inza twese se yego nyine okay usuko ko ndi ikigoryi nako ndakamenye. Abye baba byanye bazaseka wambyaye. Wase wamuskwita na izorenge zinga manyo komereza ndushwe twanjye kumva icyo ndyo kuzunera ama hip hop wajya ngo ni Jay Polly na Pfura bari gukoza nyaho nabyo nyeneye. Ariko se wakiwe wagiruka kunda buriza ugacisha make. Cishije make gute sare kukabuno kizi izorenge za unyiteresha ubundi gereka nkwari fata n'ubuye mite mwica ni bwo bugende. Wase manu ashaka kunyicira senkani se. Ariko nawe wagiye ushona ukikaraga no kumibumbi uziko yuda ajya kwica Yesu kumva ajya kumucinja. Yamushije agaceri kasenkane mwana. None umusene n'ucakunyambura. Ariko hajyuruka kubesha nka mwana wo ku muhanda bibiliya wayisomeye. Mani icumi twebwe tuba twarasomye. Tuba twarasomye imirongo za bibiliya za kera ODB Bible New Bible kumva. Imirongo yatangiye tuba dushona kumva. Njye hari umurongo nigeze gusoma ukuntu cya Satani cyagiye hariya mu butayu muri Edeni kikagenda kikabwira vati bijya kuri aka kabuto karanurira nawe akandya ubwo zibyabaye nibyo byose byisanga aha ngaha turi za bandi kumva wacyana n'umuguru urimo mu bipangu cyangwa musonesha ariko gisona wacyana se wakiri wongere kumpaho gatumuneza ibyo Satani bya wakiri nukaza ushinyika gutya rero nkaho wanitse buride kandi zaracitse mu Rwanda hari umurongo muri buri uvuga ati Satani yagiye ibiryogo abatama mababa ikindi kandi Yesu yavuze ko nazazaza nk'umujura urumva ngomba guhita mujyana muri we zirimo inzuma tukazisatura tukajya kuzigurira nkahita mushonesha no kukanuka akawiri n'agakore akagenda arimo neza ariko za ndirimbo zo mu bitaro ari kugenda avuga ati tuzajya kwiba twiteye paru cicika aho ngaho urumva amagambo uri kuvuga asobanutse arasobanuka mbonye umusini wanjye ngiye kugukorera ibirenze senkana ubwo sibyo n'ibikijyaro tibicwa wana mushonesha nyine ngiye kukujyana mu rugo tubane hari abantu bajya bikomeza umugira umwari biwindi nka 800 wa kintu ibyo ntabwo bibayo wana cyangwa kujyana home urumva ugahinduka icyana cyiza nkagukura ku muhanda nanjye nkajya njya kwigurira agacupa nkavuga tukuntu nakuri umwana ku muhanda ariko se mana none iki babo wa mwe uyu munsi cyitwa gute izi furi zirakubiye ni wa mase wavye ndabo niki ngo chaka kunjyana he ubwo se kitumva niki nshaka kujyana mu gikoma cyavuka ukajya ubu mwana mwiza ukajya kubita amagako tukajya gusenga yewe we nyumvira umuswa ndagaswe ngo nkati iki cyangwa ngiwe njya mu bintu by'impasteri kujya nambara udukoti ariko rebe iki cyangwa n'ubu kibona iki cyangwa nabo gikorerwa mu Rwanda bro from USA kumva Kentucky New York umujyama njye ugikora turatuziranye ibintu by'amababa ni njye w'umusagisha njye buriya njye nambuka n'ibihugu kumva babu mwita kwa kingiji hey nanjye naramumenye uri kumva mpita mutama ibintu by'ibipapa naravuga ati nzajya gutama ibintu by'ibyago byatanje reba aka kantu mva se mubwire ase watuje nka kujyana mu gikoma cyavuka ajya winywera agakoma ka mu gitondo wa kintu rero ngiye urabizi mu gitondo ndamukira kuko kubyiba ntabwo mbikunda ariko nyine aka kangwa kanjye urumva wabumbujije kujya nigira ku mibumbe uri kuva kuri Satani wiyange yo ndi ku mubumbe w'isi ni kwa kontrol urumva fresh bro kuva man nyi ngucanisha aka kakota Hani nkakigondera ni mu mpasteri y'abinkweto bro inkweto bayita kwa paradeti ingiri nagakorerwa mu Rwanda iyo ni mu Bushinwa yehe niba iki gipotoro iki ngiki bakita wajeje jeje ok ubwo nimba udashaka ko nkufasha kanjye kwishakira abandi njya kwifashiriza harya ngo mu gitondo mu byukamo ngo gaki agakoma ubuye usibye n'agakoma turanarya inyama agafiriti n'umuceri
Se murongo ngono cyakungurije cyangwa mukajya mungabura indimbwa. Kana ariko si sawa. Nakagati. Ni mu barokore. Nakagati. Ongeraho niki? Na mayonnaise. Ya baba we byabe. Umva reka ubwire. Tugende cyangwa hoya. Tugende ariko kangwe kangye nari bireka nkatemo. Nge ngasezera ari kukumva. Wanyije nzamba nambaga kwoti kadanje. Nukugenya mu biro. Hariya. Umva banza umva banza mbaza ubwizo ko itonde. Itonde. Itonde banza ubwizo ko murongo ugomba kugenderaho. Ibyo bintu byabarara ugomba kubishira hasi. Hariya mbana na bofre. Urumva? Ni gake gake y'umutwahe naburashya. Urumva? Eh, azajya dutamo tugende mu kabari tujye kubyina. Tujye kunywa. Baba, ibyo ngo nimba ari ibiki ngo nimba ari bibaba. Ndakakushi. Byose ubisige hano ku muhanda. Ngiye gukura ku muhanda, mushire mu gikoma cyavuka. Yego. Ungize umu pasteur. Yamari nka tata. Ubwo wevayo urumva? Baze ngugurira kamatera ko kujya ryama. Nakubwiye ngo iki ahantu ni pasiteri wa kintu iranga twebwe ahantu hose tuba tumenyereye kuriya mu gipangu tumenyereye kugasota tukitakazamo imbere wandani kandi ikintu nakubwiye ndakujeba ndimo ndakubwiye kugendera ubuzima ukasa guhurira wa kintu urya tuza kisha make genda shaka gukoresha ngo yizange za hafi za buze aha ntabwo ari mu biryo ngo come dita ninchuti magara twe dutandukanye nabo bana bato smart guys tv kora kuri buto kora subscribe ubundi ubone vibes ama peace para peace fa mu comedy time Bofre ni petit frère mukuye ku muhanda kugira atazapfira ku muhanda nkuko nuyemeje kujya udufasha bose ikintu gisigaye ni kubibwira mushiki wanjye ariko wacyana uri muzima bakubwiye ko ngende ikaritasi kubyo mfashe mbabara se si wambwiye ngo uzadufasha nk'umuryango hanyuma si uyu nguye mupfana iki petit frère ariko mwana ubu ngiye kuva navuka nagera kuri iyi si ndeba izuba ntabwo nigeze nkunda ibintu by'inzoka ngo reka kwirwa muzana urusaku mu matwi yanjye bwebwebwebwe ukeshe gato imana ibintu mu bikuri strong ahantu ndumva ari no gutuma furi zanjye zimera neza ariko misi jene ubu uyu nguye ni umuvandimwe wawe ariko biye nawe nushona nta kantu ubona muzi utuntu tutubiri twenda gusa wacyana nawe nasa nawe iki cyane cyo mu bakirera ndavuga amahano tuntu tw'uturasora none murifuza iki nyine bofure ikintu nyine nkeneye ni ukuntu twafashe uyu mwana akava ku muhanda ibintu by'amakore n'ibibaba birirwa biyahuza natwe imana ikazatugirira ubuntu vayo hano umubwire yende mwivuga ne nyine nanjye moze mu nshonishi bobo yali lasta bamujyanye Amerika. Oh my days, you love me. Lucky to be a lasta. Amo chingu yeru sorodo. Oh yeah yeah. Begi sa hanir yana. Oh yeah yeah. We do keep quiet. Ari kuchira yungu. Amo chibachiri busho. Mkunu ramu saza rebo. Namo chabonyo kuyanyansi. Ari kunanje nago mbachi jutsi. Umono uwaba kagori. Jewa ndu umono imi hana. Kanze meme. Meza shira. Kira cyane ukikuye asa musese nkubwiye ngo mukwiye ku muhanda ikintu nkeneye ko ni ukumufasha umuntu akamukura ku muhanda nk'uko nanjye wamfashije nkava muri burara n'ibitari nanywaga byose naradetse hejuru yawe kuki utanzanira abantu bazima se ukanzanira abantu basa nkaho bishwe n'ibitari nuko ugiye ngo Sevier ubu ko ngiye wamfashije ngiye gupfa urumva ni gute uri utamufasha nkawe nka pasteur reka nkawe ugomba gutanga urugero mu baturage hajya ngo ni mwene nyoko Nini data nyine kuki we mese se kuri yamera kuri none nabigenza ne ki imana yaturemye tumufashe natwe imana izatugirira ubuntu none se ujya kumuzana ntakubwiye kumuzana kandi unyumvire none se bofri kwambwiye ngo nzane umuryango wose ngo dufashe nini ugomba kudufasha ugomba kwihangana njye umuryango navuze rero nakubwiye ni wowe n'umushiki wawe gusa abandi bandi bo nabuze gusa twavuze twenyine Kwavutse twenyine kugira uvuga ngo ugomba kudufasha njye na mushiki wanjye gusa. Abo ngabo bandi rero uzabatunge nubona amafaranga. Nasi urabona amafaranga nayakure kandi nawe unundi. None se urera amaboko
nyine kora uzayabona twebwe se twaravukanye cyanjye mba mbona ejo heza hanje atazabaheza utabimfashijemo ni ikimenyetso cy'ambere kigaragaza yuko urinjije gutekereza yuko uzaterembera no kubifashijwemo n'undi muntu none se nabigenza ute kugira nere imbere second effect igaragaza ubushije bwa kutazi cyo wakora kugira ngo utere imbere nze ntagari uko bavuga effect uko wabyumvishe kura amaboko mu mfuka wanjijije Mune reka nkubwire bo frere reka tumufashe nange guhera ubundi atangira nkore Byiza cyane ko wahindutse uriya mwana ndamufasha ariko kiriya cyane nabonye kidafite discipline none se ari kuyitozwa nande tugiye kumufasha kuko nayo naragufashije Replay Ya replay Wait a minute Ndiya kurugurisha abanyehera 700 n'inkwero rubamba Nakubwira urabona uriya mwana yahinduka Mureke kijyane n'ubundi cyarapfuye apfugo yagapfuye Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibaha power